Awe sebaka upanze nka liste y'abanyamakuru. Iyo liste ndumva yapangwa na Kanyana. Kanyana. Kanyana ni iranzi nadeye ko yapanga iyo liste. Mu mwizamu washiramo. Mwizamu ry'abanyamakuru. Ashiramo cya mutoyi. Oya. Ibyo byose twareba. Gakwavu. Aite. Oya. Kwashye. Ngo bashyiramo Sedike ngaho nyumvira. Oya sas. Hanyuma muri defense. Mu mutima wa defense. Tukata ko dushyiramo David Bayingana. Kuri gatatu. Tukashyiraho Jean-Luc. Kuri kabiri. Ruvuyanga. Kuri kane. Ngabo. Gatanu. Twashyiraho ngo Dodosi. Karindwi hacande. Ku ruhande rw'iburyo umuntu azamuka atera centre nyinshi cyane. Jean Paul nkuru nziza. Umunani. Ekipe ya vurwa nande urabona ninde wayivura Jado Castari. Ngo titasi. Leonidas, Leonidas. Leonidas, Leonidas yabari kuno. Leonidas ni ku ntebe y'abasimbura. Leonidas yanse. Yaba yanariza match. Deni kuri 11. Yanse bikunze. Ngo Beni kuri 11. Match irakenewe. Iyo match irakenewe rwose. Umupira ukawufashe nde? Umupira twawuha Kanyana. Kanyana rwose, Kanyana umupira akawuhindura muri Kabunga. Ushaka macha mikare bana. Ushaka macha mikare he? Y'abanyamakuru. Batwirenze. Harimo abawuzi. Bawukubita kuri. Wabashyize Mangwe ndi niba ntacyo mubaza. Mangwe va kuri telefone. Turabizi ko arongoye. Turabizi ko arongoye. Nubwo wabyemera ko. Yanjye 20. Wabyemera ko arongoye. Mangwe ne Mangwe. Turagira icyo tukubaza gatoya umukinnyi Emmanuel Imanishimwe Mangwende. Mangwende twabonye waragize ubukwe bwiza bivugwa ko wowe n'umufasha wawe rwose wiyogeze mu rugo usanga ngo ka Macedoine ngo ugasanga utuntu tw'utubuto utuntu tw'utuji bitandukaniriwe muri bwa buzima bw'inyanza n'ubuzima uri mu bungu bwararongoye. Nonese urumva biratandukanye kuba ufite umugore no kuba uri umuseribateri. Hari ibyo ugera mu rugo ugasanga mu buseribateri utari ubisanzwe ubibona nko kuza ugasanga amazi muri dushe ashyushye kuza ugasanga ibiryo byateguwe urumva n'ubundi buzima. Ni byiza cyane kuko ngo waguze na gaze ngo uri kurya isosi nziza rwose imeze nka kore. Mu gihe waryaga isosi irekuye urabiragaragara ko n'umubiri wawe kugeza aka kanya warahindutse Mangwende. Navuga ko kuba warashatse rwose ni byiza kandi wateye intambwe nziza. Nkeka ko hari abakinnyi benshi hano wagiye utanga kandi wabasanze muri ruhago. Ubona ko nkabaye mbere nta gitekerezo baragira nta n'akanunu. Yiranzi nawe yagerageje gufata irembo ariko ibyo byo byose yakoze ibintu byiza cyane. Urumva bahomborenga abo bose ni ingero ni nyinshi ibyo bintu bifata gute nkawe Mangwende. Ariko mu bo twagiye tuganira bambwira ko nabo bafite ejo bundi hari akantu benda gukora nka bahomborenga katubategereze. Urugero ni nk'abandi bakubeshye ko bagiye bafite muri gahunda ngo numve ko bose ndabazi n'ibitekerezo byabo. Abo bamaze kumbwira tumaze kuganira arimo Mbarenga arimo na Thierry urumva ko Thierry ushobora kuba biri vuba akabitegereza. Thierry ni kapiteni wawe ariko ndakubwiza ukuri rwose ko icyo gitekerezo kuri Thierry. Aha wapenzi wasikirizage reka nawe twumve dusimbukire kwa Thierry. Abaze wakikwiye mu kibazo gusubiza ka kapiteni watubwira iki se tubaza kubwira iki kuri kumfata no nse siguyu nakubwira ufite gahunda nawe yo gutera ikirenge mu cyamangwende. Nde na gahunda afitanye na Mangwende. Ufite gahunda kugera gute kurwubaka nawe? Ni katizi cyangwa ni nde na gahunda afitanye na Mangwende? Iyo gahunda yakubwiye niwe nayiganirije. Ibyo byose tunaganira na Kanyana Iranzi nawe yatubwiye ko ibyo bintu abiziho ubwo twamusuraga
mu rugo rwa Iranzi urugo rw'abanyemo n'umufasha we n'umwana we ndetse n'umuryango we na mama we da Jose nawe turamusuhuza cyane da Jose nawe aho rutwumva turagusuhuza kandi turanagukumbuye tumaze igihe tutakubona twagiye ngo tunyarukire kwa Kanyana nawe atubwire uburyo ameze tugusanze hani wawe turagira ngo tukuzubaze bimeze gute Kanyana wowe n'umuryango umeze gute Kanyana turagira icyo tutagaza oya rana Kanyana nkatwa abantu bubatse turimo turakangura abasiribateri kubaka obare matakangura abasiribateri kubaka naba umeringwe gere harashaka atatwagira ibyiza byo kubaka ibyo byo kwicara mu rugo rurimo umwana n'umugore Il faut qu'on ait un peu de temps, c'est tout à Babiri. Quand il offre une copine, et Merino's avant, affite, une copine. Ari Correro, tragiango to menye, Ombolenga, Offitina, Ombabebe, tragiango to guide, une copine, ou y twende, Kwanza to take Kurushi. Njewe nzashaka ari uko Emery yashatse naba musuzuguye cyase mbere obarenga nanye nayo mfite ikibazo umuntu w'umugabo ni gute udasubiza abagabo bagenzi bawe nabashubije nabwiye ko nshatse mbere ya Emery naba musuzuguye ko twumvise ko ufite fiancé nibyo cyangwa nukubesha nibyo Bamwita Ombo Faith. Murakoze cyane. Aratubwiye ngo yitwa Ombo Fefe. Ombo Fefe. Twagaruka kuri Kanyana. Kanyana batubwiye ko ngo mu byufite cyangwa se ufite n'uburenganzira. Ngo hari n'amatungo utunze. Watubwira ku bijyanye na ya mbwa yawe ngo bita thank you wari ufite. Kanyana rero iriya mbwa rero ibyo ni ibintu birebire mu mvandimwe. Amakuru dufite dukesha kuri Haruna yaba yaratangarije radio ya RBA ni uko ngo yatubwiye ko ngo iriya mbwa yawe ngo yabashaka kurya igitoki ngo yiriraga viandashi ngo na kawunga ngo ni imbwa yatinyaga izuba ni imbwa yabonaga abantu ikigera mu gacucu yaba ari amakuru y'ukuri koko naye ntabwo ari imbwa Kanyana urimo avuga ihene ariko zimwe zandika ishaje iyo mbwa bayitaga thank you murakoze tugana ku musozo navuga ko twagiye twegera mugenzi wacu uko mubibona ari naganitse ahantu yicaye wagira ngo yicaye kuri kontwari kuri ka gataburete karekare radu turakubaza kuri izi dread zawe ebyiri zimeze nk'iza predator urashaka kwikura ibi kuri wagira ngo abenshi bakunda kuvuga ngo yivuye gutera hazambere niwe bana rituru yawe wagira ngo uvuye nko muri sitari nzara uzitwaye gutya ngo yigendesha gutya uvuye ngo ukoresha inzara aho ibyo ni ibyo kubeshya nabyo ni ibyo bisanzwe ibyo koko ibyo bavuga se uremeranya na bagenzi bacu niwe mugufi muri ekipe oya ntabwo nemeranya nabo usumba nde sinzi uwo nsumba ariko nanjye hari abo nsumba ibyo byose harabureba ntabwo turi ipima gusa nanjye ntabwo nzi ko ntabwo oya bivuga ngo nawe sinzi abari bo ngaho ariko gusa ntabwo ndi mugufi uvuge nta kibazo kibirimo ntabwo turi ipima ntabwo mbizi ubwo rimwe muri bizi ntabwo muri ipima amuzi ni umureyo w'ukuri ibintu ni sawa ni sawa cyane nabonye mukora ikintu bita gym mukora umubiri cyane abudomino amatako yo ndayibana mwara yakoze kuko urabona ko ari ibintu byiza cyane bishimishije cyane ahubwo cyane kuko nyine bituma umera neza bafite nyine ngo uriya atanga umusaruro ufatika uracyakunda za yahurute na za shokora yahurute wayereka se yahurute itanga imbaraga rege yahurute ni sawa cyane kuko ndabizi neza ko yahurute ibintu bita amatunda n'ibiki byose tufruwi ibyo byari ibintu byawe ntabwo nabire ngo mva se wareka ikintu ukunda se wapi ngaho gira icyo ubwira Haruna kocha umwasi z'igikondo umwe ufite akademi ntabwo bizazamura abana nyine akomeze yite ku bana bato babo nyine azamura imana zabo bizagende neza Haruna ariko arareklama buri munsi avuga ko ngo nubwo wagiye kandi mwabanaga mu nzu hari ibirarane ngo by'inzu wasize utamwishyuriye
hari ibintu byinshi ngo banamwibye kandi urabizi ko arimo kugenda azamara academy nk'umuntu mwabanaga mu nzu nk'umuntu wagiye umufasha kenshi cyane ni nk'ibihe bikoresho mvuze amufashamo Haruna Haruna nyenzi masa ndavuga Haruna uzi nayo muhanzi ufite academy k'igikondo just bimeze neza abantu ntabwo ari byarabeshye buri ariko nyine ndamufasha bishoboka na papi birajya amufasha reka ni byiza cyane niba na papa ajya amufasha papi tukugezeho batubwiye ko ngo waje niranga muntu wirukanka nibyo koko cyangwa nagaribyo numvaga abakinnyi bavuga ngo bitewe no kukina hano hirya ngo harebesa amaso ngo uri umupro wiranga muntu cyangwa arese passe byaba ari ukuri ngo ntago ugombera fize ntago ari ukuri waba barabeshya byiza cyane ariko numvaga bari kugusereza ngo wiri kureba se buri koko ngo uyireba mu masere Aho se bade babivuze. Na bakini hari inyuma bango. Ngureba nka kidi ya bakani tureba neza. Amara beshya. Ni byiza cyane niba bakubeshya. Wakomeje. Sugira Ernest. Oh rutahizamu. Rutahizamu Sugira Ernest. Oh Sugira. Nibi bangombwa ratwerekana celebration zawe. Sugira. Ukubutse muri Kenya uzanye igihembo utwaye igikombe sugira uri umukinnyi tugendera umeze neza turagusaba ngo ugire icyo dutangariza n'icyo tukwitezeho urakoze byonyine ndishimye kuba ndi kumwe namwe nk'uko bivuze ariko nanone nkishimira yuko mba ndi kumwe n'abagenzi banjye bamfasha mu kazi ka buri munsi ko gukina umupira w'amaguru nta byinshi birenze iyo umupira nawe urabizi iyo bagenzi batagufashije nta kintu wageraho niyo mpamvu rero nibyo bihembo kugira ngo bitware ari uko bagenzi banjye twajyanye muri Kenya bamfashije kuba uri muri groupe y'Amavubi uramona twese turi muri bisi turakorera hamwe turi abanyarwanda wo bifata gute nkawe sugira bifata neza kuko urabona twese tuba duturutse ahantu hatandukanye ariko dugahurira mu murimo wo gufasha igihugu cyane ko ikipe y'igihugu ibitwiyambaje kugira ngo tubashe kugira umusaruro runaka tuyisigira cyangwa se tuyisigamo urabona ko rero morale ni yose kandi urabona ko buri wese yishimiye mugenzi we uri hano tugereranye noneho sugira wafita club na sugira turi kubona ubu ngubu utubwire uko ubibona wowe uvuge n'itandukanyizo rya Congo n'itandukanyizo rya hangaha mu gihugu cyacu sugira wafita club atandukanye na sugira ubona ubu ngubu bitewe yuko mbere nago uko nari meze mu buzima naga ariko meze ubu ngubu nyuma naje kugira ikibazo cy'imvune niyo mpamvu nana gize igihe kirekire cyane cyo gusubira inyuma icyo navuga wenda ariko ikijyanye na Congo n'u Rwanda urabizi nawe ni ibihugu bibiri bitandukanye n'imico yabyo uko ari bibiri iratandukanye rero nta byinshi nabivugaho urakoze cyane sugira tujya ku musozo papi yatubwiye kuko papi ni uvuye mu gihugu cya Tanzania yatubwiye ngo hari celebration yavanye mu gihugu cya Tanzania barayikopeye ngo bita Kingwendo Heno. Kugire ni koko. Kwereke cyane ka celebration. Wana sugira. Oya. Na ntagari. Wana sugira twereke kana ka celebration. Ranji. Oya, ntagari ukuvuga ngo ni celebration runaka. Ni ibintu byabayeho bintunguye ejo. Ariko ndakeka yuko ni dutsinda umukino nzakwereka celebration tuzakoresha. Sugira atubwiye ko celebration afite ni nyinshi. Iyo yatweretse ku munsi wejo iriya yo ku munsi wejo ngo kari agaciyemo biriya bihembo ngo babihereje murundi kandi ngo ibihembo abantu bose bari bari yara cyangwa se abakurikiranye rya rushanwa rya military game bavuga ko ngo wabimeritaga sugira urabivuga heke nago navuga ibintu birebire nuko nge n'ubwa mbere nari mbonye MVP uturuka mu ikipe yabaye ya nyuma idafite amanota ifite zero yatsinzwe n'imikino yose rero birantungura ariko mbere ko tukina ababishinzwe bambwiye yuko icyo gihembo ari cyanjye noneho ntungurwa no kubona gihawe umuntu uturutse mu ikipe ya nyuma ugikwiye banabimenyesheje ntibakimuha rero birantungura ariko ndakeka ko yaba bagenzi bacu ndetse n'abakinnyi twari turi kumwe ngo no ku mutima Haruna Niyonzima aravuga ngo yarakiguhaye wapenza sikilizaki tuko na fundi wa fundi ya vipi ukahina narakimuhaye warakimuhaye tanze yuko ni warakimuhaye narakimuhaye aserebula gute sasa Kingwendo ngo